kugira ngo ntangire kwahukana yaratangiye kujya ajya i Kigali noneho akajya agenda nyine bamuha amafaranga yataha agahita ajya mu kabare ariko yanywa inzoga yaza akarara dutuka tukarara twirukanka nyine n'umwana nkarara mwirukankana nta mahoro mfite nabona rero nyine byakomeye ahita nigendera nkahukana ubwo rero nyine abantu bakagenda hamushuka turiya mugore kwe cyari we baha amafaranga bagiye bayaha wowe bakaza akaza akambwira ati mpa amafaranga bakoherereje nkubwira ati amafaranga ntacyo nzayatwara ngaya arabitse yaragura mugeje uri mu rugo yego nari akubwira ngo iki se Eric yarambwiraga ati nguyu nyine umugore namuzanye hambere ibya ugende kumanwa yihango kumanwa yihango yamuzanye ari mu gitondo yari yaraye se cyangwa yagiye kuzuruka umugore yari yaraye muri karitsiye nge ntabizi uburahambiri uragiye asigaye mu rugo umugore nyine ahita asigara mu rugo na firate mushya na firate mushya uburaharitswe Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe Wangiriye neza manu mugirire neza. Wangiriye nabi manu mugirire neza. Ku buzima bwanyu nuko. Mu mutima wanjye ubu nibihaha nibyangavu nibyizima byose ubu byatukwiro se nubibona. Ubu ngubu niyongereyeho amagara mamakeye. Serike riko wajye usomesha na sheri koko. Muya musomeshe na gusomesha. Kambanze soma shusho. Ibanze somera. Mami, reka mbanze shome shushu. Akira. Shere reba. No kure. Oyo sa musemeshe jewo. Shushu. Akira. Nanjye nyumvise ko byari bityoshye. Shushu. Ga nanjye manu. Ariko mana nanjye. Uyangane shushu. Nago ngwe byishi. Nukure. Funganya firate wawe ariko mana ndakubagira kuripe kuramwe gukana kuko mubahanga reka eko firate firate yambaye neza hagira ko naswezwe ranye pe I love you, Sheri. Nanye nkikumara kubura amaso yanjye kumaze kukunyereka neza. Kuri ino si ya duniya. Njye na sinajya mva mu byanjye shushu. Sheri, sinajya mvaga ngo mbaze kugira ibitotsi. Naraga ndinuramye mvuga ati, kureye amaso so kureye umutima, Sheri. Ni ukuri. Kubera icyo utaryamaga ngo sinzire soko. Yo, uko zifikunda amazi, nanjye ni kurenera gukunze. Sibyo akaraba keza. Nabonaga ubwitonzi bwawe. Ngo ariye tembese umuri, kinga abakobwa narabanze, bafite ngo amatayi meza. Ngo abakobwa narabanze, bafite ngo iyo ndoro nziza. Ngo ariye temwana nkunda, ngo ariye tembese umuri. None se, kirabudurukase. Noneho rero, njyewe. Umunsi nawe twaswezwe ranye. Ariko mana, ndabashimishije. Ndabasuje rero mwese mukurikira Impanuro TV ibihe byiza cyane turabakunda kandi duhora tubifuriza ubutsinzi muri byose mwa muri korani yizere ko muguwe neza cyane bagiye kudukukira bwa mbere mbabwire ngo ikaze mu biganiro byacu kandi mukore subscribe kugira ngo bigende neza turabakunda hano tugiye kwicara uyu munsi ni ahantu abantu benshi cyane bazi ngo mu Matyazo rugendo rwanjye niho rwerekeye nyuma y'imisi itari mike nshakisha uyu muntu muri kubona kuri kamera zacu hacimo myaka myinshi itari mikeya ngerageza gushaka amakuru y'uyu muryango ariko ngenda mbona menshi mabi ameza yo ntayo nigize mbona ni nyuma yuko mu kiganiro duheruka twari tumaze kugerageza kunga uyu muryango mu biganiro twagendaga dutambutsaho bigaruka cyane ku buzima navuga ngo butari bworoheye uyu mubyeyi ndetse n'umugabo we byari bikomeye cyane abantu batandukanye bagerageje kuba hafi uyu muryango kuva mu mizo ya mbere tukibamenya baragerageza ibishoboka byose ntako batagize muri make ariko ntumbaze ngo ibyinshi byapfaga mu buhe buryo turaza kugera tubigarukaho cyane kuri uyu munsi wa none rero
navuga ngo habayeho divorce. Divorce sinzi niba yemeye n'amategeko cyangwa se ari ubwumvikane hagati yabo, araza kutugarukaho. Yitwa Firate, abantu benshi iyo zina bamumenyeho, harimo n'abataza amazina yawe, uraza kwihangana tubwire. Ariko nyuma y'ibyo byose reka kumva amakuru, umeze neza? Gake. Birapfira he? Birapfira he? N'ubuzima bwo muri iyi minsi. Firate, ubu se wanyibukaga? Haraciyemo iminsi pe. Nsiyemo igihe kinini cyane, ngira ngo mwaka wari ugiye kuzurara nk'amezi nk'umunani. Umwaka ari kubanza ushize. Imana ishimwe ko twongeye guhura, nubwo bitameze neza ku mpande zimwe cyangwa izindi, ariko twizere ko turaza kuganira bimeze neza cyane. Hari abantu batibuka amazina yawe y'ukuri yawe ya nyayo, abantu benshi batuzi nka Firate bitewe n'uburyo ki runaka wahoze ari umugabo wawe yari yarakubatije mu buryo abantu benshi cyane banakundaga. Ubundi amazina nyakuri witwa nde? Dusabimana Josephine. Josephine. Nashoboraga kuba ari Firate. Naryo ni iryanjye. Firate na n'ubusa? Nararyemeye. Ubusa uracyaryemera? Reka ubusa ko. Ubu byaranze. Ya, gusa nizere ko uyu mwanya tugiye gufata hano turaza kuganira byinshi. Wakubwira ngo mama, ngo ubu ngubu umwana umwe ni imyaka ingahe? 20 ni ingahe? 20 yaruzuye? Njyewe? Ni ibiri. 20 ni ibiri? Sweet. Ese mwabonye ufite nka 15? Ariko mwahoye ufite nka 10 ni ingahe? 9. Ya, turaza kubigarukaho cyane. Urumva ko uyu munsi wa none ubaribana ni umubyeyi ugerageza gushakisha, kuko turahuye ndi mu muhanda ngenda ndavugane ntabwo wagenda nta kintu tuganiye nyuma y'ibyabaye byose. Hari abantu bagukunze cyane, bashimye ndetse banakundaga umutima ukomeye cyane ugira, wihanganiraga byinshi cyane, ngira ngo n'uyu munsi baracyahari ku bwawe. Ubundi tugiye kugaruka ku nkuru y'urukundo rwawe na Eric, n'itandukana ryawe n'ubuzima bwawe nyuma yo gutandukana nawe bimeze bite? Ni amakuru menshi cyane tutari buze gutindaho twebwe ubwacu, ahubwo turaza guhura urubuga rurambuye. Uyu mubyeyi araza kugenda tuganirira byinshi cyane. Ubundi Jose, ubundi uvukayo nyirizina Eric mwahuye ryari? Ubundi ndashaka ko tugaruka kuri icyo kintu, genda ari byinshi cyane abantu bashobora kuba bazi cyangwa se bitiranye, ariko ndashaka kumva ukuri kuzuye ku ruhande rwawe. Nturuka muri Gisagara, mu karere ka Gisagara. Yego, niho nturuka. Umurenge wa Mukindo. Umurenge wa Mukindo? Niho wavukiye? Naho navukiye. Uri umwana wa kangahe? Ndi umuhererezi. Uri umuhererezi mu rugo? Yego. Mu bakobwa bangahe, abahungu bangahe? Gusa abo nzi ni musaza wa wundi waturyarya ni Mirango, umwe ajya guhunga na Eric. Mirango. Hamwe wajyaga bahukanira. Byakomeye. Muri abana kongu bangahe, abakobwa bangahe? Turi abakobwa babiri, abahungu ni batatu. Akaba ari ubucura? Nk'umwana w'umukobwa rero wakuze uri bucura, numva ko byinshi cyane wagiye usanga inzira zarahariwe, wirageza gushakisha nawe ubuzima. Ubundi Eric mwahuye ryari, mwahuriye hehe? Eric mwahujwe n'iki? Kora icyo abantu bose bibazaga, ati uyu mwana ubundi yahuye n'uyu muntu gute? Tubona ibintu bye utamenye mu itangiriro n'iherezo ryabyo. Nabaga mu Irango aho musaza wanjye aba. Ubwo rero nyine nicururiza gutuntu nyine kw'imbuto. Avoka? Yego. Mineshe? Hafi aho. Ubwo rero nyine ancaho. Ntabwo nzi ahantu yari agiye. Mu Irango? Anciyeho rero nyine araza aza kumbaza ibiciro ncuruza ngo angurire. Yabonaga ameza ate? Iyo mbyibutse numva bindenze. Yari umuntu waho ngaho nyine pe. Wararebaga ukubona? Ntuzi ibyo uri kureba? Nararebaga nyine nkavuga ati si uyu muntu umeze uku nguku, aturutse hehe, ni umuntu muzima, ni umurwayi wo mu mutwe, bimeze bite? Kubera imyenda yabaga yambaye yabaga asa nabi cyane. Ibikweto bijagaraye, n'ibikweto bimeze nabi, n'ibipira bimeze nabi. Ego.
ubwo nyine ndavuga ati wenda wasanga ari umushumba wo mwirango nyine ndamubwira nuko arangurira aragenda bukeye arongera arangaruka azana noneho narindi atangira nyine aranganiriza nda nyine yavugaga neza se cyangwa avugaga rwa rurimi rwe mpuzamahanga nyine yavugaga kuri yavuga njye nkabyibazaho nkavasi umuntu yaragiye kubikira gihaburaho gatoya nyine bikancanga nyine ashize iminsi itatu arambwira ati nagukunze nko arambwira ati jyewe rero ati nashatse umugore turatana atangira kuguha ubuhamya bwe byari bikomotse kuki kugira ngo mugiye kuri icyo kiganiro subwo nyine ni yarazaga nk'uko nyine akansuhuza kubera ko nabaga mfite icyo ndimo ndakora simwiteho ariko nanone simwereka ko namusuzuguye ego bararambwiye ati jye rero narakurebye numva ndagukunze ndabona washobora gushaka amafaranga tije naragukunze uraseka ndaseka ngwa kwitaka atuye umuntu ndavati si umuntu yankunze mu buhe buryo ameze ukunguka avuga ukunguka ariko nyine nyuma uko abimbwira yaratangiye amvugisha neza kugira ngo wenda ntafata ko ari ikigoryi bya bindi bwa burima buvamo bwa burima buvamo akajya amvugisha neza noneho nge numvise atangiye kuvuga neza tavuga ati wenda nibyo yigiraga noneho njyewe kumwe nibasekaga se narasekaga ntago guseka byabura ubwo rero nyine naramwemeye nda kumwemera ariko naravuze ati uyu muntu wenda ubwo yatanye n'umugore umugore bakaba baratanye musaba yuko azangeza iwabo kugira ngo numve koko nyirizina k'uwo mugore batanye ntagenda ngiye gusenya urugo rw'abantu yagusabye urukundo uremera ntago nahise ndumuha nahise musaba icyo kindabwane se iwanyu ni hehe nta nubwo yategeje kumuhakanira ntago ibyo bintu sinigeze mbitekerezaho nicyo kintu nahise musaba iwanyu ni hehe uvuka hehe uri umwana wa kangahe ibintu nk'ibyo nyine nibyo nahise mubaza arambwira ati uzaze nkujyane mu rugo naranubatse mfite inzu nta kibazo ubwo nyine yanjyanye iwabo ndahabona nyine iwabo turaganira bambwira yuko koko k'uwo mugore batanye hari hashize imyaka itatu batanye noneho ndavuga ati ubu kuva asa gutya yatanye n'umugore wenda atumutwe bitewe n'ubuzima bwa gikene ntiyabona umufurira ntiyabona umwitaho hahita amera nka mayibobo nyine tinuko yakubwira se ko umugore batandukanye kubera icyo ubundi yambwiraga ko ngo umugore we yamunaniye ntiyigeze ambwira ibyo bapfuye ubwo rero njyewe kumwemerana naravuze ati uyu muntu abonye umugore muzima ufite ibitekerezo wenda yakubaka ndabaza se nta mwuga n'umwe uzi arambwira ati genda umuyede niko kazi nikorera ndavuga ati nta kibazo nyine njye naragiye mbitekerezaho ku ruhande rwanjye ndavuga ati utajya gutekereza kuri wa muntu wabonye wari warafashe nk'umuntu umeze nk'umusazi ndavuga ati wenda nimba ari umuyede wenda akaba abona icyo gihumbi cyangwa icyo cyatanu wasanga atabona umuntu umwitaho wenda abonye umwitaho yahinduka ubwo rero ndavuga ati nta kibazo nzagusobanurira nyuma ndimo ndabyigaho nyine naje kumubwira ati nta kibazo ibintu byo gukundana nta kibazo tariko nimbukijijwe arambwira ati genda kijwe akajya naza aririmba n'indirimbo z'imana karirimba indirimbo zo mu bitabo tavuga ati wenda ubwo akijijwe wenda amateka yazahinduka yiwe nanjye nagenda nkakoresha uko nshoboye n'icyo kintu namwemereye ndavuga ati niba akijijwe buriya ni iminsi yamubayeho mibi ubukene bimera nabi asuka nguku ariko abonye umuntu umwitaho yahinduka mwemera kubera iyo mpamvu ubwo tubana mvuga nti tuzashyira hamwe ubundi mbese duhanga urugo bundi bushya ndebe kazahinduka kubera ko jye nari nkijijwe nawambwiye ngo arakijijwe ndavuga ati wenda bizagenda biza gake gake nuko nyine birangira dutangiye gupanga ibyo kubana nyine turabana murabana wageze ugira mu rugo iwawe wari wari umugeni simwereka musaza wawe ati dore umuhungu turi gukundana ntago nari kuhamujyana ukuntu yasaga nta nkweto yagiraga nta myenda yagiraga ubwo se musaza wanjye yari kuvuga ngo iki
ntabwo watekereje ko yenda umuntu yaba yenda ari gukoresha ubwo buryo yenda kubera impamvu zindi runaka ariko wenda akaba agiye kugushyira mu bibazo bindi ku ruhande utazikuramo ntabwo nabitekereje kuko nari narabanje kujya iwabo iwabo nyine mpava nafashe amakuru yose menya yuko nyine umugore we ari we kibazo ubwo nibwo wahise utangira kuvuga ati reka wa muntu mukunde wasemba urukundo rukujemo nta wundi muhungu se mwigize mukundanaho mbere y'uko enda bumenyana nk'umuntu wari uri mu bintu nk'ibyo bitandukanye nyine bari bahari twakundanaga ariko ntabwo bari bakishijwe we rero azambwira ati ndakishijwe ndasenga ndavuga ati wenda kuva akishijwe ni byiza nuko ari mu bukene ari mu buzima bubi yego ibyo byose rero birarangira wemera kujya kubana mwakoze ubukwe se bayaje kugusaba mu rugo cyangwa wagiye kijorojoro nk'abandi bose bakoboye mugani baba ngaba y'iminsi ntago yigeze agera mu rugo nk'ukuntu yari ameze sinari kumugeza mu rugo twabipanze uko nyine deta tubana kubera ko numvaga mu mibare y'iwe afite yaravugaga ati jyewe nitubana nkabona amateka yanjye arahindutse tubu ngubu ni iminsi mibi yatumye mera uku nguku ari bakubwira iti nitubana buzima bugahinduka nzajya iwanyu tubone kubibwira ababyeyi nanjye ndavuga ati sinakujyana iwacu suko nguko nuhinduka nzakujyana urumva namujya kubana muri ya nzu ngire ngo yari yaranasenyutse noneho byasaga nabi cyane yari yarasenyutse imvura yarayisenye nyako gukora kwakira aranyakira abavandimwe be barakwakira ubonye umuryango ijoro rya mbere ry'ubukwe ntiwagize ubwoba none se nyine urumva nari ndi n'umwana mbese nari umwana ariko nari mfite imibare myinshi nkavuga ati aho kugira ngo wenda bazanere ndanandagare ku gasozi usange mbayeho mu buzima butari bwiza ngomba kugenda nyine nkubaka nkakoresha uko nshoboye kose ntago none se wajya ahantu utazi ukabura kugira ubwoba ni ibintu biba bisa niki kintu cyagutangaje muri urwo bivuga ngo ni muri iyo fiyansa yanyu muri uko guteretana kwanyu niki kintu yibukana n'uyu munsi ukavuga ati mana ibintu ubundi byagenze gute ibyo bicara ukabitekereza nyine ndicara nkabitekereza agiye nibaza ati ubundi ubungubu byaturutse hehe kugira ngo mwemere njye kubana nawe ni igiki byanjemo gute nyine nkabitekereza cyane ntabwo byabura gusaba ihangane ukomere cyane genda katugaruka kuri iki kintu urumva mu kubana nawe mugize gutya mwamubyaye n'umwana mu bihe bitoroshye cyane by'ubukire n'inzara ubundi ibintu bigoranye cyane ibihe bigoranye cyane mwabayemo nyuma yo kubana ni ibihe muri buriya buzima butandukanye na mbere y'uko tuzamumenya ko twamumenye ngire nk'umaze nk'umwaka urenga mubana ntabwo guhera twabana ntabwo byigeze byoroha tukamye tubanyeho nyine ari ubuzima bubi ariko nta ntonganya ntacyo nta ntonganya nyine gusa namaze kuhagera asobanurira yuko anywa inzoga narahageze yego utari busubireyo ntari busubireyo kandi nari nanatwite nta n'ikindi kintu ndi bukore yabonye umaze gutwita yego ati burya akayoga nsomaho ati nywa inzoga njyewe ati ntabwo nkijijwe ati cyakora nyine narabatijwe ati narasengaga ati nyine ndagwa ati naguye umugore amaze kwigendera harya ngo umugore bapfuye guca kuma yamucaga inyuma ngire ngo umugore we yamucaga inyuma niko ya wowe se ntabwo arafite bakuzamuca inyuma yenda bitewe n'impamvu zatumaga muca inyuma ko nawe nyine nanjye narahageze ahita mbuza ibintu byo gucuruza nakoraga arambwiye ati ntabwo wakongera kugenda umugore wanjye baramuntwaye ati rero ugomba kujya wicara ahangaha ati noneho wowe ho nta n'icyumweru wahamara nyine arabimbuza byose nkamubaza ati se tuzabaho gute kandi ati nyine nzaza ngenda nkorere icyatanu ninkibona tujye turya icyo ariko uguma ahangaha batazagutwara nuko byatangiye kugenda ubwo urumva ubukene bugenda buzira ko yakoraga ari umwe nawe ngira ngo wari unameze neza icyo gihe yenda muhura abantu benshi cyane ntibatangaye ati uyu mugore erikazanye noneho amukuye
Ubundi nyine barambonye abantu baho bagira ngo nye ndi umunyeshuri akuye mu ishuri. Uri kiri gatoya? Nari nyiri gato ariko nari neze neza. Fresheri. Kavuga ati uyu muntu mukuye hehe, uyu muntu ufite natirere neza kungukura nazafata iswa gahinga. Tubura hano uyu ngo yazashobora guhinga. Nyine biba birebere nyine ariko akavuga ati nyine n'uyu nguyu namuzanye. Ntagashobora kugenda nawe. Ntabwo igize yena kugaragaza umutima mubi cyangwa se nibindi myitwarire itari mibi itari myiza mbere yuko yenda yinjira mu bintu by'ibi ngibi yagiye mu byo gukina filime n'ibindi bitandukanye. Ntabwo yarigeze kubera umwana mubi yenda defo itari gutuma mubana ntawe igize ubona icyo gihe. Aya nari narigeze mbona twari tubanye neza nta kibazo nyine. Nase yenda kuvuga kuriya yabivugaga ryari yabivugaga mu situation uko iriya mvuga abantu benshi cyane bari bazi kuvuga nanjye nagiye kumenya ko avuga neza. Izuba ryararenze neza neza. Nyine biriya bintu yatangiye kubivuga ari umwana niko mama we yajyaga ambwira. Ambwira ati nyine yaricaraga akitora akabivuga. Yabivuga rero abantu bakamukunda bagaseka bakishima. Nuko abikurana yitora akavuga gutyo nyine ati na n'ubu ngubu nyine ntacyabivuga. Ngayo nguko. Bigenda bikurana bikurana nabwo ari byaje ako kanya n'ibindi amazi n'umushinga ari yarize mu bwa yabitangiye ari umwana ya nyumaga muri kumwe se yajye kugandiza gutya kagaseka ibintu nk'ibyo ngibye ndakabikora nyine twaricaraga kandi rimbira nyine avuga muri ruraro rimwe rwiwe nkaseka ntago nari kumurakarira kuko ntiwamurakarira byari bigoye ko byaba kera kabaye rero nibwo abantu batandukanye baje kumubona mu kiganiro twize gukorana nkuye nawe arimo aragenda turaganira nyuma yaho abantu benshi cyane bakurwa ku mutima n'ubuzima bwe ngire twaje kubasura inshuro nyinshi zitandukanye biriya bihe wowe ku ruhande rwawe ugitangira kuyibona yenda watangiye kwiyumvisha iki kuri wenda ku busobanuro bw'urukundo wagiranye nawe yenda mu bukene kavuga yenda tubonye abantu ajya twitaho tubonye abantu yenda twagira inshuti tubonye abantu twagisha inama yenda kiriye gihe byo ku ruhande rwawe byagusigiye bihe bihe ubibuka uyu munsi muri kirya gihe ngeyo nyine ukuntu nayo burya muri rya minsi nari nishimye naravugaga ati uko biri kose wasanga amateka agiye guhinduka nari narishimye nyine nawe akavuga ati nta kibazo tubungubu bazajya bagenda badufasha mu bukene bwacu bigende bihinduka twari twarabyishimiye n'abantu batandukanye yenda batangira kuvuga ibintu byinshi cyane ati rerere bigenze gutya ariko ku ruhande rwawe icyo gihe nawe akomeza kuba umuntu umugabo mu rugo ntago yigeze agira ibintu by'amakimbirane ariko ngo mwajyaga mwiza ari umukana rwanda nyine twatangiye kurwana ubundi amakimbirane yanyu yatangiye ryari yatangijwe mu kinyirizi nyine batangiye kuza ari benshi ari abantu batandukanye baza mu rugo kumushaka noneho nyine tukagirana ikiganiro ubwo rero aratangira akajya avuga ngo amafaranga bayahagewe nkubwo ati ngewe nta mafaranga baba mpaye tina amafaranga baba bayaguhaye tinutayanyereka ntago biba neza nyine bikaba induru tugaserera tukarwana ngo nimuhe amafaranga kandi nanjye ntayo nabonye ntayo bampaye ngubwo se ngo ntago bagenda nta mafaranga bampaye ngubwo bayahaye wowe nkubwo ati ngewe nta mafaranga bampaye nuko byatangiye nyine kajya mbwira ngo baraza bakansigira amafaranga ngo sinyamuhe tugire ngo byatangiye kuba impinduka zitangira kuba mbi ibintu bikomeye cyane bigenda biba kera kabaye ngire ngo byajyaga binyuzamo ngo kanagenda ukajya mu rugo kuko ngo wahukanye inshuro nyinshi ngo yarahukanye nsigaye njyenyine ngo ndi mu rugo njyenyine mu bitandukanye twagiye tugera mu rugo tugasanga ibintu ntabwo bimeze neza ubundi byabaga byagenze gute kugira ngo ufate icyemezo cyo kugira ngo wahukane kandi umugabo ataragera mu rugo niri na rimwe agiye kwirega nk'uko babivuga mu kinyarwanda nyine kugira ngo ntangire kwahukana yaratangiye kujya ajya i Kigali noneho akajya agenda nyine bamuha amafaranga yataha agahita ajya mu kabare akajya kunywa inzoga noneho nasigaraga mu rugo n'umwana nyine nkicara nzi yuko uko biri kose
n'ikibari n'igihumba ari bukizane nkateka ego ubwo nyine umwana akicwa n'inzara akihangana nawe yari yaramaze kubimenyera ariko yanywa inzoga yaza akarara dutuka tukarara twirukanka nyine n'umwana nkarara mwirukankana nta mahoro mfite nabona rero nyine byakomeye ahita nigendera nkahokana kuko ningo sirimwe sikabiri byagendaga biba ku ruhande rumwe nizo mpinduka zose zikagenda ziza nkuko bikomoje atenda mu rugendo ubwo aratangiye kujya gi Kigali muri birani bwo atangiye kugenda ahinduka aba ubundi wundi mu ruhande rumwe ntabwo yenda byabaga byoroshye ko wahukana inshuro zirenze ubundi inshuro wahukanye ubundi wazibara ntabwo nari kuzibara kuko iyo nabaga natinze namaraga icyumweru kuza kwa gukura byagendaga gute ko nk'umuntu hari giye wagenda nkavuga ati noneho bite nuko numvaga muganira nkavuga nti ntabwo uzagaruka nyama y'iminsi ngahe kabona waje nkavuga ati by'umugore n'umugabo wasanga budafite ibanga ubundi yagukoreshaga iki kugira ngo akuzane kandi warahavuye ibintu uvuga ati sinzagaruka nawe warahavaga uvuga ati ndakarabye none ndagukarabye yarazaga nyine kambwira ati akavuga ngo ni inzoga ngo ni inzoga ngaba yanyweye ngo nta bwenge abafite akansaba imbabazi nyine ngo nimubabarire ngo nsubire mu rugo nyine akaza yazaga kunyura nka kabiri cyangwa gatatu musaza wanjye akavuga ati none se ubu ngubu mbigenze ne mbikoreho iki kavuga yuko iyo atanyweye inzoga mwumvikana ariko ntavuge nyirizina ibyo dupfa ntabivuge akabihisha akavuga yuko duserera ari uko yanyweye inzoga gusa nawe kandi ugasanga nibyo ubwo nyine nanjye nkavuga ati iyo yanyweye inzoga yasinze nibwo anserereza nyaka amafaranga nanjye ntafite ntanabonye nyine bikanyobera nyine nkongera nkasubira mu rugo nkavuga ati wenda akatugajya ndavuga ati ngiye kwisubiraho nahagera n'ubundi bikanga nibihe bitandukanye twaye tugiye mu rugo ndareka tugare ku kibazo navuga ngo yenda cyateje impagarara ni igihe twaje mu rugo kubera ibibazo bitandukanye abantu barabafasha mu buryo navuga ngo bugaragara mugiye gutya mufunguza na konte mugiye namushyiraho udufaranga ariko kera kabaye mugerageza no gukora umushinga w'ubucuruzi bw'inka nk'umuntu wari umenyereye ibintu by'inka kira kibazo cy'ubundi buri tubwize ukuri biriya byagenze gute kugira ngo yenda mwe mwarabonye ubushobozi bungana kuri ariko bize kurangira nta mumaro biba byari ahubwo bavayemo amahane intambara zitarangira na n'uyu munsi nyine muri rya minsi yarambwiraga ati tuzumvikana ati nta kibazo ubwo rero nyine abantu bakagenda bamushuka turiya mugore kwe cyari we baha amafaranga bagiye bayaha wowe bakaza akaza akambwira ati mpa amafaranga bakoherereje nkubwira ati amafaranga ntacyo nzayatwara ngaya arabitse aya mafaranga tuzayakoresha ikintu natwe kizatuzamura nigeze no gupanga gusubira mu by'ibintu byo gucuruza arabyanga arambwira ati ntabwo nshaka gucuruza tugiye bahita bagutwara ndamubwira ati rero reka tugure amatungo noneho amatungo tujye tuyasubiza azajya azaho yose niyo tuzaza duhahisha ubuzima bukomeze bugende gake gake mwungutse bikagenda neza yego arabyemera numva icyo gitekereje aracyemeye ubwo rero ntago nari kuyamuha ngo ayajyane yari guhita ajya mu kabari naramubwiye ati amafaranga yafataga arukagaruka ashyiziye mu kabari yaragendaga iyo yafataga nyine yahitaga ajya mu kabari akanywa inzoga yamara gusinda n'asigaranye bakayamutwarira mu kabari nubwo buzima mwiberagamo navuga ngo butagiraga iherezo hari igihe ngira ngo mwaje no gutangira kujya kugura n'amatungo hari n'inka mwari mwaguze hari inkoko mwari mwaguze mufite gahunda yo kugira ngo mujye muzora mwari mufite aho mwororera mufite yenda n'ubwo bwatsi byari kujya byorora ko mububona nk'aho mwari mutuye biza kurangira nabyo bivuyemo induru amatungo twarayazanye mu rugo ubwo inkoko zihageze rero akajya ncunga nagiye guhinga naza nkasanga nk'inkoko yayigurishije amafaranga agiye kuyanywera ntumbwira ati se ko amafaranga agiye kuyanywera utanayahishije ngo n'umwana rye bimeze bite
navuga nyine ubwo bigataye binduru agahita ashaka ko turwana heta neruka nkigenda sobra gukora guko bitagara gushoboraga kora mbwiza ari umunsi cyo gozera guciye urutoki zirya joro ne yarankubita twarafatanaga nyina nkavuze ndura abantu bakaza bakatukiza kwageza ariko ngo abantu bari bararambiye induru zanyu nyine kubera guhora duserera buri gihe byagezeho bana dutangira ikibazo ngo duteze umutekano muke mu mudugudu nuko nyine baratwiyama asaba imbabazi ngo ntazoje ariko biranga akajya ahora arwana abantu bari bararambiwe rero nta bantu bari bakidukiza twararwanaga nyine tukikiza mwego bwanyu agenda kasha hariya mu rugo bundi mwabanaga muri abantu bangahiriya nzu wa mwana harya yitwa Clarisse bageze imyaka ingahe ubone Clarisse afite imyaka 4 imyaka 4 bari gutangira ishuri hariga se naramutangije nyine biranga mbora amafaranga yo kwishyura ikigo nguvuga ngo aricaye ntari kwiga nguvuga aricaye ntagare kwiga ibyo birumvikana undi mwabanaga muri nzu wa mwana ye mukuru umwana we mukuru nyine twari turi kumwe nuko nawe nyine ishuri yararehagaritse nibu nyine nawe yahise asanganye namaze kugenda kuko ntacyo yari kumumarira yaryaga ari uko nakoresheje ubwenge bwanjye nagiye mu biraka maze kugenda babona nta bundi buzima bwo kubaho nawe ahita yisangira mama we ni ibibazo bitandukanye mwagiye mugira ariko noneho navuga nti mu kwihangana kwinshi cyane wagize kwagenda kugaruka uvuga tereka nzengerageze nubake tironeka ntanga aya mahirwe reka gerageze aya mahirwe niyo ya nyuma ugahora utanga amahirwe ya nyuma ubu ngubu ugiye kumara igihe kingana gute utandukanye na Eric hashize amezi atandatu yewe kama yuko byarantunguye nanjye kubona mbona ikiganiro abantu bamukoranye ngo twasuye ngo Eric ngo na Firate we ndebye mbona umufirate we mbona simuzi yageze gushakisha amakuru yaho ndayabura nyuma nibwo naje kubona amahirwe turavugana none duhuye nta biteguye ariko reka nta kibazo reka tukoreshe amahirwe nsaba n'abantu badukurikiye bishobora gushyigikira muri buno buzima navuga ngo butoroshye urimo byagenze gute ubundi kugira ngo ufate icyemezo cyo kubimbere nta cyumwira wamaraga nko wabivuze none ugiye kumana amezi atandatu ngire ngo ubu ngubu waranarahiye byagenze gute ubundi nyine byagezeho iwacu baranyanga aravuga ati uwo muntu wanze kureka azakwica musaza wanjye naravuga kunyekeza inkoni musaza wanjye naravuga ati niba wanze kwifatira umwanzuro nanjye ntuzangarukire mu rugo ubu uzashaka ahandi hantu tembojya duhaza ibyo ngibyo byo kujya uhora ukubitwa buri munsi yagiye kukwica ajya kukugira ikimuga uzifatira umwanzuro nawe ubwo nyine ndavuga ati se umuryango wanjye na warambiwe induru zanjye n'umugabo ese nzakora iki nzabigenza nte nanjye nyine nagiye kugenda n'ubundi nyine bitoroshye byari bikomeye ndavuga ati musaza wanjye yaranyiyamye iwacu baranyiyamye ntaho ndi butembe nge mpita mfata nyine gahunda yo kwibana muri ubu buzima nyine ndavuga ati barakwiyamye n'ubundi urakomeza muri abana baranyiyamye nyine turakomeza turabana uravuga ati reka mubane iryo shyaka noneho nyine kuri finali ndavuga ati se niwacu baranyiyamye noneho ntaho kujya ananyishe sinanababwira ngo yanyishe reka nifatire umwanzuro umwanzuro wo kugenda ngiye ariko ngo yakuzaniyeho undi mugore mu nzu bimeze bite nyine muri iyo minsi ndimo mpanga kugenda bari baramubwiye ngo jyewe azanyirukane azane undi mugore ngo kuko jye bampa amafaranga yiwe nkayarya niba namugira iyo nama ni abantu basangiraga inzoga mu kabari nta zindi nama bamubwira ati uriya mugore yakurusha ubwenge dore bamuha amafaranga ati bamuteje imbere bamukijije uzamwirukane wizanire undi mugore wo mu cyaro utazi ibintu by'umujyi ubundi niwe muzabana ubwo nyine bahise banamumurangira ahita afatira atangira gutereta ubwo rero nyine muri iyo minsi nanjye ndimo nditegura nshaka aho kuba njya nagiye kubona nyine mbona araje yaraturutse muri Nyaruguru birantungura noneho mu nzu abagore babiri urahagarara ndibaza nkajya mbwira uwo mumama ati rero mubyeyi uno mugabo tumaranye igihe kinini ndamuzi bihagije
urabona uje guhangana nawe muganira nyine yaragura mugeje uri mu rugo yego nari akubwira ngo iki se Eric yarambwiraga ati nguyu nyine umugore namuzanye hambere ibya ugende kumanwa yihango kumanwa yihango yamuzanye ari mu gitondo yari yaraye se cyangwa yagiye kuzuruka umugore yari yaraye muri karitsiye nge ntabizi we bari babiziranya haraye yarazindutse nyine aragenda aramuzana mu gitondo nyine nabyutse bahageze ugira ngo numushyitsi mugize utunguranye ngira ngo numushyitsi turabanza turibwirana ndamubwira ati se uragenzwa n'iki bimeze bite arambwira ati urambaza iki umugabo atavuga ati ariko wimbariza umugore amagambo menshi bakubwira tuyu nguyu ni umugore wanjye tuho kugira vuboze ngo ugende ndavuga ndabanza ndikaroma ndavuga ati ntaho njya twese uzadutungira muri iyi nzu ko nyine ndavuga ati se ubu byageza nijoro bakampuriraho bakankubita noneho nabigenza ubwo nyine babonye uhakanye barakwihorera yinjira mu nzu yinjiye mu nzu nyine aratangira arirukanwa kuko yarazanye n'imyenda nyine yiwe nuko abyinjiza mu nzu nyine byinjira mu nzu reka atangira gusohora ibyanjye abitereka muri salon ngo nisohoke ngende ubonye nese ndewe umuturanye mba mbibikijeho mbanza kwirukanka ashaka aho ndi bucumbike n'umwana n'uwo muhungu ko mu rugo bari baraguciye mu rugo bari baranyanze baravuze ati ntuzagaruke kuko nari naranze kubumvira uburahambiri uragiye asigaye mu rugo umugore nyine ahita asigara mu rugo na firate mushya uburaharitswe yakubwira se ko ikintu gitumye aguharika ku ruhande rwe ari iki yahubwo yatugiye kubera izihe mpamvu yarambwiraga ngo njyewe nyine cya mbere yanzizaga gusenga yarambwiraga ngo ntashaka ko senga akongera akambwira ngo kandi yarabikundaga yarabyanze pe najya no gusenga bikaba induru arambwira ngo rero ngo amafaranga yiwe ndayafata ngo none arankijije ngo ninjyanayo nabonye ngo yizaniye undi mugore bazashyira hamwe bazumvikana ngo ningende uburagiye utangira ubuzima bwo kwibana n'umwana wawe mbandagiye nyine ntangira ubuzima bwo kwibana n'umwana umuhungu wiwe nawe aravuga ati ntusiga ahangaha nkabona ntago najya kumurera mu bukode kandi afite mama wiwe wa muhungu yashatse gukurikira yashatse kunkurikira aravuga ati ubuku nsize nge unsize hehe unsigiye nde naramujyanye mu kuri uwo munsi nyine twararanye ijoro rimwe umwana mpita mujyana ndamuherekeza mugeza aho mama wiwe aba kuko ntago ari kure birangira uko nguko rero umugore se we urukundo urumva nawe ntabwo wagiye kure ngire ngo n'ubundi acyateye mu matyazo ndacyateye mu matyazo ntabwo ndi kure yabo urukundo rwabo se ariko nabo ngo nabo n'intambara bimeze bitubundi niba bakiri kumwe nyuma y'amezi atandatu uwo mugore nyine wansohoye mu nzu bamaranye iminsi ine nawe ahita avuga ati turiya mugore umeze kuri usa kuriya ntacyo murusha ati ntago ari njye wagushobora nawe ahita ahambira arigendera atatangira kongera gutereta bundi bushya aza no kunyura ndamubwira ati wapi ntago nagaruka kuva warazanye n'undi mugore noneho buriya byararangiye nuko aratereta nyine aza kubona undi ubundi rero nawe bari kumwe ni hasi hejuru ubu nyuma amaze gushaka n'abagore babiri nyuma yanjye hari abagore babiri bari barihanganye mwana wa mama ubuzima uyu munsi rero sasa bumeze gute niyo ngira ngo twitse gera n'ibyo muvandimwe Eric tube tubikize ku ruhande ni akari gaciyemo ni amateka y'urukundo abantu benshi cyane bakomeje kugenda bibazaho ibi ni bikeya cyane mu gihe cy'imyaka itatu tuba tugerageje kuvuga muri make kuko ndumva ko nawe ufite izindi gahunda nyinshi cyane urimo ariko tugarutse aha ngaha ku ruhande rwawe urumva ubuzima uhagaze uyu munsi bimeze bite bayo gute n'umwana mu bukode mu gushakisha ubuzima ubayeho gute mu buryo navuga ngo ibyo wari waragerageje gukora byose byabaye impfabusa mu kwihangana kwawe kwabaye impfabusa ubu watangiye bundi bushya bimeze bite nyine natangiye bundi bushya nyine ndi mu buzima butoroshye ntago amafaranga yo kwishyura inzu mu by'ukuri sinjya apfa kuyabona ntunzwe no guhinga
nkabona nyine nk'umuvandimwe araje ampa ikiraka cyo guhinga nkagenda nkakorera igihumbi. Ubwo rero nyine iyo nkoreye igihumbi ndagihasha ngerageza buryo kindi bukiryeho kabiri cyangwa gatatu. Nkemera nyine nkihambira kugira ngo umwana ataza kubura icyarya. Inzu nyine hari igihe mbura icyo nishyura hajyamo amezi abiri cyangwa atatu bakanansohora. Bansohora nyine nkongera nkashakisha ahandi njya. Nuko ngiye mbayeho ntaho mfite ndi. Ubwo buzima urimo navuga ngo bwo hasi hejuru bwo kuba yenda ubayeho mu buzima navuga ngo budafite icyerekezo, nagira ngo wenda tuganire gutya. Hari byinshi cyane yenda ugerageza ukumva yenda avuga ati bino byo runaka gerageza kubishaka bikanga, ariko ubuzima bwanjye ubwo noneho bwabonye umurongo, wenda ntakiri kumwe n'umuntu mbuza amahoro, ubwo ntakiri kumwe n'umuntu tugerageza gushaka ibintu twamara gusa nk'aho tubigezeho akongera akabisenya. Hari icyo mantekereza nakora, uwumva uyu munsi wa none yenda hari abantu bashaka kugushyigikira bagushyigikira mu biki kugira ngo wenda bagutere imbaraga zo kugira ngo uyu munsi wa none nawe ubashe kugira aho wikura n'aho wigeza ubuzima buri imbere. Nyine ikibazo kintera ibi byose ni uko ntacyo mfite mba nkora, nta bundi mfite nk'amafaranga, nkaba mfite nk'igishoro n'ubundi nakomeza nkacuruza, kandi ibintu byo gucuruza utuntu byamfasha abasha kwishyura inzu umwana akabona uko abaho. Ishuri naryo ryarahagaze? Ishuri ryarahagaze nyine nkabasha kumushyira ku ishuri yo kwiga. Nonese ubu ngubu tuvuge n'urugero byanga byemera ubwo wabonye mutandukanye, ntihabura abantu baje kukubwira ati ndashaka ko twongera tukabana, kuki utabyemera? Kubera ubuzima nahabaye ntago numvaga icyo nabaye mbihagaritse. Ni mu gihugu cy'umugabo warahuzwe? Narahuzwe pe, byarandenze, byarande mba ntanu yewe manza ntanu wamagarika. Yego. Kugira ngo ngire kubamo ibintu by'urukundo ntihatari. Urukundo rwaragiye pe, nta rukundo rwo gukunda abagabo nkifite. Ubu mba mparanira kurera umwana mfite agakura. Nicyo kintu ndi guharanira. Ariko ni byiza cyane, reka tuvuge gutya. Wowe nenda tuvuge mu bintu ubutekereza n'ibyo byageza gukora ngo twabikomojeho, uravuga uti icyo nshaka ni ukwirereza umwana. Nibyo koko uyu munsi ntabonetse nk'umuntu akaza kubwira ati uyu mwana mumpe mukurerere muhishuri yige, wabyemera? Oya, kuko n'ubundi namye mubanaho mu buzima bubi. Iyo mba ndi umutanga mba naramutanze muri icyo gihe twirirwaga turwana, kuko twararwanaga tukanamugwira akanavunika nkamuvuza, kuko yabonaga dufatanya akarira akaza akamfata tukamugwira. Iyo mba ndi umutanga rero mba naramutanze muri icyo gihe. Ubwo rero nemeye kumubanaho mu buzima bubi ntabwo namutanga. Ariko ibihera n'uyu munsi yenda wibuka bibi cyane wagize mu rukundo rwanyu rwa mwembi mu gihe kigeze ku myaka itatu ine gutyo, imyaka ine itanu mumaranye, mwari mumaranye, twavuga ko hari ibihe nyine runaka wagize ku buryo umunsi wa none wumva wahuzwe ikintu cyitwa urukundo rw'umugabo, bimeze bite? Ikintu cyamujije bagabo nyine, ntago ubundi najyaga ndyama, yakundaga kugera mu rugo mu masaha atanu za nijoro saa sita gutyo, wenda akanywa nk'inzoga zikamugwisha mu muhanda akaharyama, zamara kugabanuka nyine nko muri ayo masaha agahita aza. Ubwo rero yaza, ubwo niyo twarwanaga muri ayo masaha ntawuri budukize. Ubwo muri amasaha sinabaga nsinziriye, nabaga nkanuye, kaba ari n'igihe nabaga naciye ishuro nyine icyo kiraka nakibonye, wenda akaza asanga nkitetse agahita atangira akanyukankana na bimwe natetse bitarashya nkabitaho, umwana bikarangira buraye nanjye nkaburara kandi niriwe mu kiraka. Ubwo rero yose ni amateka ntakwibagirwa, sinarenga kuri ibyo ngo njye kongera gukunda. Nasezeye kurukunda. Ni ibintu byinshi cyane nk'ibyo, ariko Imana igufashe ikomore. Abantu bashaka kugushyigikira rero aho bari hose mu mpande z'isi, nyine ngufite telefone, tubwire nimero yawe ya telefone, dusabe Imana Josephine kugira ngo umuntu wese ushaka kugushyigikira rwose ahabe ikaze na karibu, maze ibindi byose bigende neza.
Nimero yanjye ya telefone 0 7 9 2 8 9 6 6. Iyo nimero yawe ngire ngo abantu bashaka gushyigikira baguhamagara. Twavuga ko yenda usibye ibibazo byo kutagira yenda imikorere, bavuga ati kuko nk'umuntu ndabizura umukozi wagerageje byinshi cyane, ngire ngo no mu byakubabaje harimo amahirwe muheruka kugira navuga ngo nawe yabaye yanyuma, nane nababwiye ati amahirwe sinzi kumuzongera kubona. Ndi abantu batandukanye bagerageje kubashyigikira mu buryo bw'ibikorwa bitandukanye bigera naho rwose n'abantu benshi cyane bishimira kubona ko bamugiye kubona itangiriro ry'ubuzima. Bamwe bagerageza no kubafasha kugira ngo mwubake, ariko birangira bibaye impfa gusa kubera ko mu by'ukuri ibyo mwirirwagamo n'ibyo mwarimo ntabwo byari gutuma urugo rukomera cyane. Niki kintu wabwira abantu batandukanye bagerageje kuba hafi mu bihe bitandukanye nka biriya by'umwihariko? Nubwo nabizi nta muntu n'umwe mukivugana, nta bantu bari bazi habari zawe, ariko enda akabonye amakuru yawe uyu munsi. Niki kintu wababwira abantu bakubanye bakubanije muri bya byashize n'uyu munsi bakabonye gukubona? Kino nababwira gusa nyine pe mpora mbasabira umugisha aho ndi hose, aho nicaye hose, kuko bandwanye ho mu bihe bikomeye n'ibihe bigoye. Mana ijye ibaha umugisha, mpora mbifuriza umugisha. Umuntu wese wambonye agatekereza kugira icyo mfasha, mana ijye ikomeze imuhe umugisha. Mana ijye ikomeze imuhe umugisha, kandi namwe bane ibahe umugisha cyane. Mwababaye hafi, mukomeze munamube hafi mu byo ufite byose. Ayo wa muhanda atekereza ni umuntu utazi kwaya, niyo byabya 5,000 by'amanyarwanda atekereza uyu munsi bakongera ukazunguza za avoka n'imineke ugasubira na za fresheri zawe za kera, ukishyura yenda inzu, ukishyura n'ibyo bindi runaka bikagenda bigenda neza. Inzu si wishyura amafaranga ngaho ubamo? Inzu mbamo nyishyura 10,000. 10,000 umva ni amafaranga atari make, ariko kuri iyi minsi ya none turabizi ho ifaranga rigeze. Nanone ntabwo twavuga ngo biba byoroshye kuri uyu mubyeyi kugira ngo abashe kubibona. Ni byiza cyane rero ko tuganira nawe, ariko niyihe nama wagira abadamu bihutira gushaka n'abagabo babonye kubera kwenda mukubise umutoma? Si cyambwira nk'umutoma wumvishe neza neza ukayatuva mu byawe ukavuga ati ni umugabo mukurikira. Ya nama nabagira ikosa wakoze mu rukundo nkawe kugira ngo nabo batazarigwamo. Nyine nabagira inama yo kwitonda. Nyine hari n'igihe wenda nkunda kugira inama kenshi urubyiruko, nkababwira ati mujye mwitonda. Nkabanyurira nyine mu buzima nabayemo, mbese kandi nabo baba babibona, baranabaka bamwe baba banabizi. Ubwo rero nyine nkababwira ati mujye mwitonda, ntimuzahubuke nk'uko nahubutse. Nkabwira ati ubu ngubu iyo nza kwitonda ntabwo mba ndi muri ubu buzima. Nkabagira inama nyine yo kwitonda, bakabanza bakitonda bakabyigaho, akamenya ati se aho ngiye hameze gute, ngiye kubaho nte, ibintu nk'ibyo. Ntabwo namwoshya ko kujya yabo bona umugabo cyangwa umusore agahita yihutira kugenda. Reka dushimire abantu bose twabanye muri kino kiganiro, by'umwihariko abantu twabanye ikiganiro gitangiye kugeza kano kanya kirangiye. Uramutse ushaka kumenya byinshi birenze bituganiriye aha, hamagara uyu mubyeyi kuri iyo nimero ya telefone, umuganirize, wanamusura ukareba n'ubwo buzima abamo. Ni ubuzima butoroshye cyane, gusa Imana imuhe umugisha ko yabashije kwihangana ndetse no gukomera. Wagerageje kwerera imbuto Eric, ariko we ntabwo byakunze kubera impamvu zindi runaka. Yenda se ni iki kintu yenda mu by'ukuri wavuga ati nubaye n'umuntu wagiranye ibihe bibi, ariko hari n'igihe cyiza wumva agiranye nawe ukavuga ati ibintu bihe byari byiza, nuko yenda bitamaze kabiri kubera impamvu runaka zitandukanye batubwiza ageze ivaho zatumye aba umwana mubi? Ubuzima bwiza se nyine nkiri umugeni yari atarantuka, ariko kubera ku bukene n'ubundi nzara yari yayindi. Iyo yajyaga ku muhanda ntabone uw'umuha ikiraka twaraburaraga, kandi nari nkiri umugeni nta n'abantu bari banzi ngo banamane ikiraka nanjye, tukajya mu buriri tukaryama. Ariko ntiyari atarantuka cyangwa ngo anyukankane
ku gasozi ngire nabi mbese nubwo buzima mu bugeni bwanjye nyine kwabaho kwishwe n'inzara tubaho mu buzima bw'inzara ariko ntiyigeze ahuka twarumvikanaga nyine muri ubwo bukene yazize abajyanama babi niko navuga ariko namwe mudukurikiye mwirinda ababagira inama zisenya ahubwo mukurikira inama zubaka Josephine Imana ikurindi guha umugisha kandi gufashe muri byose reka tugushimire dushimire n'abantu babanye natwe n'abantu bakomeje kuba hafi no kubafasha muri byose twize tudashidikanya ko ibintu bizagera neza gusa za nka ya matungo aracyahari bimeze bite byibuze nka yarayigurishije inkoko zo nahukanye yarazimaze inka nayo nyine yahise ayigurisha nimwe agira inka yagira inka nayo yarayigurishije nkuko yirabye ingwa mu maso ntabwo byoroshye cyane turabakunda cyane mukomeze kugubwa neza n'akagaruka inama ibitekerezo byemerewe kutangwa kandi mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira ibindi byo muri comment ushobora kwandika cyane cyane abantu batarihuga amakuru y'uyu mubyeyi nizere ko mubashije kumva muri biki cyane yagiye anyuramo byari byose reka tukomeze tumuragize Imana n'ibiri imbere Imana izakomeze kumushyigikira turabakunda cyane Imanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.